Mbanje kubasuhuza nshuti mudukurikiye, ndashimira cyane wowe wamaze gukora subscribe kuri channel yacu, kandi nshimira abantu mudahwema kutwereka ko mudukurikiye, abatwandikira ibitekerezo byanyu ndabisoma kandi nkabiha agaciro. Uyu munsi tugiye kuganira, nanone tugiye kugaruka ku mugore utwite, ndetse tugiye kuganira ku kibazo umukunzi wacu yatubajije. Yarambwiye ati uzansobanurire ku bijyanye n'ibise, ndaho ntabwo nzi ngo ibise ni iki, ese nzabwirwa n'iki ko ari ibise, ese nzabwirwa n'iki gihe cyo kujya kwa muganga, ese ubundi ibise ni iki, umuntu abwirwa n'iki ko afite ibise, ese umuntu abwirwa n'iki ko afite ibise bikeya cyangwa afite ibise byinshi, ese umuntu amara igihe kingana iki kunda. Tugiye kuganira rero kubise, turakora ikiganiro ariko utatuzakora kubise bifite ibibazo cyangwa se biranormal bitari normal, ariko uyu munsi tugiye kuganira kubise biri normal. Nkuko bisanzwe nitwa Nyampinga Immaculée, nkaba ndi umuforomokazi. Ubundi umugore utwite muri we haba harimo uruhurirane rw'imisemburo myinshi igenda isimburana, agitangira gusama igenda isimburana, ariko kuzageza ku rwego imisemburo ya nyuma na nyuma izamutera ibise igera. Ntabwo ndi butinde mu misemburo cyane, nzabigarukaho mu kiganiro kizavuga ku bise biri anormali, ariko ndashaka kuvuga gusa ku bise n'ibimenyetso byabyo. Imisemburo tube tuyihoreye, tuzayigarukaho. Iyo umugore agejeje igihe cyo kubyara cyangwa se ari muri cya gihe nababwiye mu biganiro byabanje, kuva ku cyumweru cya 37 kugera ku cyumweru cya 42, ubundi umubiri we uri kwitegura ko abyara cyangwa se kwitegura gutandukana n'umwana, umubiri ubumaranye nawe ibyumweru, ibyo byumweru 37. Igeze ku cyumweru cya 37, umubiri utangira kwitegura uburyo uzatandukana n'uwo mwana, kandi n'umwana uri mu nda nawe atangira kwitegura uburyo azatandukana n'umubiri. Ibyo rero icyo gikorwa gitwara iminsi, ntago ari ukuvuga ngo uyu munsi nujuje ibyumweru 37 ndahita mbyara. Birashoboka ko ushobora guhita ubyara umubiri wawe wariteguye imbere, kimwe n'uko hari n'ababyara igihe kitageze twabiganiriyeho bitewe n'impamvu zitandukanye. Ariko ubundi guhera kuri icyo cyumweru kuri uwo munsi wujuje ibyo by'umweru 37, umubiri wawe utangira kwitegura uburyo uzatandukana n'umwana, kandi n'umwana nawe agatangira kwitegura uburyo azatandukana na mama we. Icyo gihe rero ikintu cya mbere gitegurwa ni nyababyeyi. Nyababyeyi kubera ko ari bifite umwana, ubundi ba yaramukoreye nicyo navuga nk'icyari gituma umwana abamo kandi akagira umutekano wuzuye. Nyababyeyi bifunze umuryango wayo ufunze, umuryango wa nyababyeyi ni inkondo y'umura, njya nkunda kubivuga nkabyita gutyo, ibifunze. Hanyuma mu imbere muri nyababyeyi haba harimo ingobyi. Iyo ngobyi ni umwana barimo, ibifunze umwana. Iyo ngobyi bayita placenta mu zindi ndimi. Hanyuma rero iyo umwana ari kwitegura gusohoka, urumva ingobyi yitegura gufunguka kuko ibifunze ahantu hose umwana yirimo imbere. Hanyuma menya wagiye kitegura gufunguka kugira ngo wa mwana azabone ahantu anyura. Ibise rero akamaro kabyo ni uko bifasha nyababyeyi gufunguka, ya nkondo y'umura biyifasha gufunguka, kandi bigafasha umwana kuva ahantu ari agasohoka. Ikindi bifasha mama w'umwana nyine kubyara. Ibise nako kamaro k'ibise. Uburyo rero ibise bimeze, umuntu akubajije ngo igise kimeze gute, ubundi warabisomye gusa mu bitabo ntabwo biba bihagije. Umuntu wabyaye ni we ushobora kukubwira neza uko igise kimeze. Igise kiba kimeze navuga n'ububabare, byensiri n'ububabare ariko bukurikiranye. Ntabwo ububabara ngo uvuge ngo ntangiye ibise ndababara kugeza igihe ndi bubyarire, oya. N'ububabare bugenda buza gahoro gahoro. Ariko si ububabare gusa, biza bimeze nka contraction, n'ubundi babyita contraction. Nyababyeyi irikanyura, nubwo haba harimo umwana, ni nayo mpamvu ubabara, nuko yikanyura kandi harimo umwana.
nyababyeyi irikanyura isa nk'iri kwikanyura ipompa wa mwana ngo avemo hanyuma n'umwana nawe abarimo agenda akurikiye izo uko kwikanyura kwa nyababyeyi abikurikiye agenda ava muri nyababyeyi ibyo ubundi nibyo twita ibise hanyuma tuvuga ko umuntu ari kunda byari hari gihe umuntu ababara atwite agejeje no n'igihe cyo kubyara ari muri ibyo by'umweru bya nyuma byo kubyara byo gutwita akumva arababara kamem tangira kubabara umugongo karibwa munda mu kiziba cy'inda ariko bikajya biza ukumva nk'uyu munsi birashize ejo bikaza biriya babyita imigendo ukibaza ngo ese nzabwirwa n'iki ko nyirizina ngiye kunda kubera ko ubwo babare hari giye ubumarana iminsi myinshi ukagera ukavuga uti nta nubwo hari maze nk'icyumweru kunda ubundi kugira ngo umenye nyirizina kuri kunda bifite ibimenyetso ibise iyo bitangiye ikintu cya mbere kizakubwira ko ari ibise uzagira icyo twita mycus mycus isa nka nk'iroze uzana ururenda rusa nk'iroze mu gitsina hanyuma urwo rurenda ruza ari runini cyangwa se ari rwinshi icyo gihe nurubona ukaba uri muri cya gihe cyo kubyara uzavuga uti nshobora kujya kunda cyangwa se uvuga uti ibise bishobora kuza nicyo kimenyetso simusiga nakita nk'ikimenyetso simusiga ruzanwa n'iki ruriya rurenda rusa nk'iroze hari n'igihe ruza rutukura ku bantu bamwe na bamwe ruba rwatewe n'uko iyangobyi nababwiye yomotse kuri ku nkondo y'umura kubundi bifashe neza neza mu mura iwuzuye kubona ko umwana bari munini umuruba warageza ukuzura none ukanaguka ugakweduka umwana rero ingobyi y'umwana bifashe ku nkondo y'umura mbere yuko umuntu ajya kunda irabanza ikomukaho iyo yomotseho rero umuntu agira uturaso hahandi yomotse hazi uturaso ariko tugahita twivanga n'urundi rurenda rusanzwe inkondo y'umura isanzwe ikora kugira ngo aho hantu horohere byakwivanga bikabyara uruvange rw'ururenda rugasa nk'iroze hari umuntu uzagira amaraso menshi bigatukura ukabona ururenda urwo rurenda ruratukura ariko nurubona ugejeje mu gihe cyo kubyara uzamenye ko byanze bikunze ibise byawe biri hafi ikindi kimenyetso kibise ibise uri biryana mu mugongo uribwa umugongo hari abantu baribwa umugongo hari n'abataribwa umugongo bitewe n'imiterere yawo nk'abantu bakoze siporo abantu batwise basanzwe ari abasiporutifu cyangwa se umuntu ubyaye inshuro nyinshi hari igihe ataribwa umugongo inda igitangira ibise bigitangira ariko ibise iyo bigitangira biryana mu mugongo ukumva umugongo wacitse uzabona urwo rurenda wumva umugongo wacitse ushobora kugira diare cyangwa se ukagira iseseme idasanzwe utarusanzwe umenyereye hari ukuntu umugore utwite abamenyereye kugira iseseme wenda mu gitondo cyangwa se akanayiheranwa ariko iyo uri bujye kunda cyangwa se iyo uri kunda ugira iseseme idasanzwe ku buryo uba wumva igusunikira kuruka mbese wajyana nk'ikintu gihaga mu nda ibyo bintu nubibona uzavuga uti n'indi mirimo yose ndayiretse turaza kugaruka ku cyo uzakora nyine niwumva ibise bitangiye ariko icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga ushobora kugira diare cyangwa ntuyigire ariko iseseme yo rwose byanze bikunze urayigira hari umuntu ugira diare akanaruka ariko kuruka ni ibintu udashobora byo navuga ko ari ikimenyetso simusiga kidashobora kubura ku muntu ugiye kujya kunda ikindi kimenyetso ugira ibyo nakwita cramp cyangwa se kuribwa ariko nka bya bindi kwa kundi umuntu aribwa ari mu mihango ukajya uribwa hagashira akanya gatoya bikagenda bikongera bikaza kugaruka ariko biterwa na stage cyangwa se n'ikigero ibise byawe bigezeho utangira gahoro gahoro wumva ari nk'imihango bikaza kugenda bizamuka bikaba byinshi turaza kubigarukaho hanyuma
ikindi gishobora kuza kikakwereka ko ugiye kujya kunda nuko uzana uruzi rwinshi mu gitsina. Ibi ngibi twabivuze turi kuvuga ibimenyetso mpuruza, ariko hari n'umuntu ubanza kamena isuha mbere y'uko abyara, cyangwa se ntinameneke yose ariko ukajya ubona mu gitsina cyawe haratose haratose ari kuguma haratose, kandi n'ibindi bimenyetso twavuze haruguru wabibonye. Ibi rero ni ibimenyetso byerekana ko umuntu agiye kujya kunda, agiye kugira ibise. Niba witegura kubyara ukabona bino bimenyetso, ukabonamo nka bibiri cyangwa bitatu cyangwa byose, uzakore attention wumve ko ushobora kujya kunda. Hanyuma rero iyo umuntu agize bino bimenyetso, wambwira uti ni ryari noneho ndi bwumve yuko ndi bujye kwa muganga, cyangwa se ni ryari ndi buvuge yuko ngize ibise, ese ndabwirwa n'iki ko ari ibise? Ubundi ibise bijyana no kubabara, ngira ngo murabizi ko banavuga ko nta kintu kiryana nk'ibise, kandi koko niko bimeze, ko iyo turimo twevariwa ububabare kwa muganga, ubundi twevariwa duhereye kuri rimwe ku icumi, donc tugenda dutanga amanota. Wowe uri kubabara, nawe nuburi kubabara uzavuga uti ububabare bwanjye nawe nk'aya manota. Iyo rero tuvuze ububabare bw'igise, ubundi bwo bugira icumi ku icumi, n'ububabare nyine bwawe ni bw'indengakamere. Genda bibabwiye, sinzababeshya ngo ibise ntibiryana, ibise biraryana pe, nta n'ikintu kiryana nkabyo. Rero iyo witegura, iyo wagize bino bimenyetso navuze haruguru, ikindi kintu uzaba utegereje ni contraction. Bya bindi nakubwiye nyababyeyi ikanyura, yikanyura isa nk'iri gusunika umwana, iyo iri kwikanyura rero urababara cyane. Ahubwo bitandukana n'inshuro nyababyeyi bikora. Ibyo nibyo twita stage of labor, cyangwa se ibice cyangwa nabyita nka kategori z'ibise. Ibise bigira ibice by'ingenzi bitatu. Umuntu uri kunda anyura mu bice by'ingenzi bitatu. Icya mbere ni icyo ngicyo nakubwiye, utangira nyababyeyi itangira kwifungura. Iyo ingobyi yomotse kuri nyababyeyi, hanyuma ugatangira kumva udukontraction, nyababyeyi itangiye kwifungura. Icyo gice cya mbere tukibara kuva nyababyeyi yifunguye kuva kuri santimetero imwe, donc nyababyeyi yifunguye ku buryo santimetero imwe ifungutse kugera kuri santimetero enye. Aho ngaho bishobora gutwara iminsi kugira ngo nyababyeyi yifungure ive kuri santimetero zeru kuko bifunze igere kuri santimetero enye, bitwara iminsi. Ni hahandi uzava mu rugo ukajya kwa muganga uvuga uti ndikunda, wahagera bakakubwira bati uri kuri kabiri cyangwa uri kuri rimwe, ukibwira uti biri buze gukomeza, ariko ukabona umaze n'iminsi ibiri cyangwa itatu. Hari abantu bibaho akamara nk'iminsi itatu kwa muganga yari yagiye yumva ko agiye kubyara. Hariya umuntu aba atarajya kunda neza, nyababyeyi yawe bitangiye gufunguka nibyo, ariko ntabwo uba wabyara. Hariya rero imisemburo uko nyababyeyi igenda ifunguka, ubundi imisemburo igenda yiyongera. Iyo imaze gufunguka igera kuri kane, uburangije ya stage ya mbere. Iyi stage ya mbere niyo stage itinda kuko imara igihe kinini, ishobora kumara amasaha makeya bitewe n'umuntu ko imisemburo ingana, ariko ishobora no kumara iminsi, ikamara iminsi myinshi. Niyo mpamvu ushobora kugenda wibwiraga kuri kunda uvuga uti ngiye kubyara, wagera kwa muganga cyangwa aho wari ugiye kubyarira ukabona biranahagaze, bijya bibaho. Nyababyeyi ikamara nk'iminsi ibiri, umuntu ari nko kuri kabiri yafungutse kuri santimetero ebyiri, cyangwa umuntu akamara n'iminsi itatu cyangwa ine, nta kibazo, nta gikuba kiba cyacitse. Buriya kwa muganga baguma basiriveya umwana ko ameze neza, bakaguma basiriveya mama we ko ameze neza, bagategereza ko nyababyeyi yifungura byuzuye. Hanyuma rero icyo gice tubonye ko kimara igihe kirekire bitewe n'umuntu, kuva kuri zeru nyababyeyi yifungura kuva kuri zeru kugera kuri kane. Hanyuma rero iyo ugeze kuri kane, ugeze kuri santimetero enye, ubona uvuga ngo santimetero enye za nyababyeyi cyangwa se z'inkondo y'umura ziba zimaze gufunguka harangaye kugera kuri ku muzenguruko wa santimetero enye. Iyo rero ugeze kuri santimetero enye biriyongera, ibisa ubundi biba bigomba kwiyongera.
umuntu uri kuri santimetero imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu uri hagati nyine muri icyo gice cyo kuva kuri santimetero zero kugera kuri santimetero enye abashobora kugira igise kimwe ku munsi cyangwa bibiri nyine za contractions zishobora kuza nka rimwe ku munsi cyangwa kabiri zishobora no kuza ikagiza mu masaha mu isaha cyangwa mu masaha abiri it's okay nta kibazo icyo gihe ntabwo uba wari wagera igihe umuntu ari buvuge kuri kunda ubundi iyo umuntu kwa muganga uzumva muganga avuze ngo uyu muntu ari kunda cyangwa se igihe twebwe tuvuga ko umuntu ari kunda ni igihe nyababyeyi yawe yafungutse kuva kuri santimetero enye hagati ya santimetero enye na santimetero icumi kubera yuko ubundi nyababyeyi irafunguka ikagiraza ku muzenguruko wa santimetero icumi uwo muzenguruko wa santimetero icumi niwo ushobora gucamo umwana agasohoka agatambuka agasohoka iyo rero ugeze kuri kane kuri santimetero enye ubundi umubiri ugomba kuba uri kuvubura imisemburo ihagije kuko uba ugomba kubyara icyo gihe ugeze noneho mu cyiciro cya kabiri kibise iyo ugeze mu cyiciro cya kabiri kibise ibise byawe biriyongera za contraction ziriyongera ziba zigomba kwiyongera zikajya hagati ya contraction ebyiri nenye mu minota icumi kuvuga ngo ubaze iminota icumi contraction ziri kuza ni hagati y'ebyiri nenye zishobora kuba ebyiri zishobora kuba eshatu zishobora kuba enye enye nizo niyo maximum iyo zirenze enye nabyo tuzabibona biba biri abnormal cyangwa se ntabwo biba biri normal iyo rero ugeze muri icyo cyiciro cya kabiri kuva kuri santimetero enye nyababyeyi yawe inkondo y'umura yafungutse santimetero enye kugera kuri santimetero icumi ni igice cya kabiri kibise ahangaha ibise biba ari byinshi bigomba kuba byinshi bigomba kuba hagati nyine y'ibise bibiri na bine mu minota icumi urumva ufashe iminota icumi byibuze buri minota ibiri uri bugire ibise uri bugire za contraction uri bubabare mu minota icumi hanyuma rero ahangaha reka mpavire rimwe kuvuga ngo uri muri cya cyiciro cya mbere icyo ugomba gukora nta kindi ni ugutuza kuvuga ngo niba uri kumva ugira nk'igise kimwe ku munsi cyangwa bibiri cyangwa bitatu cyangwa bine icyo ugomba gukora ni ugutuza ukarya bihagije cyangwa ugafata ifunguro rihagije ryuzuye ukanywa bihagije uba ugomba kunywa kubera iki iyo umuntu ari kubyara atakaza amazi kandi aha uba utararemba mujye mubyitegura ko nugera muri cya cyiciro cya kabiri uri burembe rero igihe utararemba uba ugomba kunywa bihagije ndabyumva ushobora kuba ufite isesemi ariko ukanywa nk'umuti ubundi iyo umuntu ari kunda ibintu byose akora abikora nyine nk'umuti yirengera mu cyiciro cya mbere rero uba ugomba kumara igihe cyose kizamara kuko twabonye ko gishobora no kumara iminsi uri kunywa bihagije uri kurya bihagije ubundi niba utari kubabara ukaruhuka uko bishoboka ukaryama ukaruhuka hanyuma hari n'abavuga ko ushobora kumva umuziki bitewe niba ukunda ushobora kumva ijambo ry'imana ushobora kumva ibintu biri butume amarangamutima yawe aguma hamwe nta nyanyagire cyangwa se ntayagare ntavangirwe hanyuma kugira ngo ubwonko bwawe bube butuje wirinde stress mu cyiciro cya mbere utari wagera kuri kane nyababyeyi yawe itarafunguka ngo igere kuri kane niho ugomba gukora ibyo bintu hanyuma ushobora kujya kwa muganga bakakubwira ko uri nko kuri kabiri cyangwa kuri rimwe muganga ubwe niwe uzajija akamenya niba usubira mu rugo kuko ushobora gusubira mu rugo ukajya gutegererezayo cyangwa se niba ugumaho akagukomeza akagusiriveya ariko ibyiza ni ukuguma hafi y'umuganga akaguma akagusiriveya nubwo byamara iminsi itatu nubwo byamara ine ntabwo uba ugomba kurambirwa kubera ko kujya mu rugo n'ubundi nta kintu kidasanzwe uba wenda kujya gukorayo uba ugomba kuguma mu rugo kwa muganga muganga akaguma akagusiriveya akakurebera kugeza igihe uzagerera kuri cya cyiciro cya kabiri kibise hanyuma rero iyo ugeze ku cyiciro cya kabiri kibise uba ufite ibise byinshi kuko twabivuze ko biba ari hagati ya bibiri na bine kandi urababara igise gishobora kumara amasegonda mirongo itatu cyangwa mirongo ine kimara ubundi amasaha umunani ariko
amasaha 8 niyo maximum gishobora ushobora kumara amasaha 6-6 bitewe n'umuntu cyane cyane ku muntu wabyaye kenshi ashobora no kumara n'amasaha 2 bitewe nuko ibisebye bingana kubera ko umuntu uko agenda byara umubiri ugenda kumenyera kubyara kandi ukagenda waguka ukurumva ubundi bise icyo biba biri bumare ni ugufungura iriya nzira umwana ari bucemo rero iyo hari umwana wigeze kuhaca iyo nzira iba yaraharuwe ko nabyita umuntu wabyayeho ntagabyara kimwe n'umuntu ubyaye bwa mbere ku muntu rero ubyaye bwa mbere ashobora kumara amasaha 8 ntabwo aba yatinze kunda ushobora kumara amasaha 6 ntabwo aba yatinze kunda donc ntabwo urenze 8 ariko ushobora kuyamara hanyuma rero ikintu uba ugomba gukora aho ngaho ni ugutegereza kandi ukumva ko ibyo bintu biri burangire atari ibintu biri buhoreho ububabare uba ufite koko buba ari bwinshi unakabije ariko uba ugomba gutegereza ikindi umuntu uri kunda ikintu yifuza gukora cyose aba yemerewe kugikora uba ugomba kugikora hari abantu bajya babuza abagore bari kunda umugore yavuga yataka akamubwira ngo ciceka biriya bintu ni bibi ugomba gutaka iyo umuntu ababara agomba gutaka it's okay niba wumva ushaka ikintu cyose wumva ushaka gukora position ushaka gufata uretse position yabangamira umwana twayivuzeho tuvuga urubavu umuntu agomba kuryamira ariko ubundi ugomba gukora ikintu cyose wumva wifuza gukora ikindi ni ukugenda genda iyo umuntu agenda genda abari gustimira ibise abari gustimira nyababyeyi agastimira na wa mwana agatuma umwana akomeza gutravaya akomeza kubuja gushaka inzira iyo wiryamiye nawe hari igihe bitinda bigatwara igihe kirekire iyo rero ibise bihagaze ushobora kugenda genda nubundi nuburi buryame ngo urasinzira ushobora kugenda genda rero iyo wumva ubishoboye wagenda genda ariko wumva utabishoboye nabyo umuntu ashobora kupumva akavuga ati niba ushaka kwiryamira wumva kuryama ibyo ushoboye nabyo ndabyemera umuntu uri kunda ubundi nta muntu umubuza gukora ikintu yumva yifuza ikindi umundi ikintu ugomba gukora ni ukugerageza kunywa bihagije ntabwo ndi buvuge kurya hari abantu bajya kunda bakarya abo bantu rwose ni abanyamahirwe ariko niba no kurya utabishoboye ugerageze kunywa uragotomera ukaruka nta kibazo ubushobora kuruka nta n'ikintu wanyweye iyo rero urutse wanyweye urumva ko umubiri wawe udahomba cyane umuntu uri kubyara akoresha umubiri ukenera amazi menshi kurusha n'ibindi bintu ikindi ukenera ni isukari ukenera energy rero ugomba gufata kugira ikintu ufata niba uri bumara amasaha 8 kunda reka tuvugishe ukuri ubundi wamara amasaha 8 nta kintu urarya uba ugomba rero kunywa uko ibise bihagaze ukanywa niyo mpamvu tuvuga ibintu ugomba kwitwaza ugiye kwa muganga twavuze ko ugomba kujyana n'ikintu cyo kunywa hanyuma ikindi uzumva abantu bakubwira ngo ntabwo ari byiza gusunika gupusa ntabwo ari byiza gupusa batarakubwira ngo upuse ariko igihe uri kunda ugomba kubyitegura ukiyuzuzamo imbaraga niba ariko nabyita ukumva ko uri bugere igihe ugapusa ugasunika umwana kuko hari ahantu umwana agera agakenera imbaraga za mama we kugira ngo avuke hanyuma rero ibyo nibyo wakora ariko we nasubiye inyuma gatoya ibimenyetso bizakwereka ko uri muri icyo cyiciro cyangwa uri muri iyo stage nayita nka 4-10 iyo stage ikintu cya mbere kizakwemeza ko uyirimo nuko uzumva noneho ufite contraction cyangwa se bise bimara akanya gato bikagaruka kurusha uko wari umeze ukiri kuri 0-4 cya cyiciro cya mbere ikindi wumva uremerewe cyane mu gice ku gice cy'umubiri wawe cyo hasi uba wumva uremerewe cyane kubera ko nyababyeyi cyangwa umwana wese igice kinini cy'umwana kiba cyagiye hasi mu matako cyangwa se muri pelvis wumva haremereye cyane ikindi wumva ushaka kwituma buri kanya uko ibise bije wumva ushaka kwituma ntabwo bikunze nyine ntabwo akenshi ntabwo wituma ngo bikunde ariko wumva ushaka kwituma
hanyuma rero ikikwemeza ko ugeze kuri za santimetero 10 ko nabyo bigira ibimenyetso ugeze kuri santimetero 10 nyababyeyi ifungutse kuri santimetero 10 akenshi n'umwana aba yamanutse ageze hafi yaho agomba gusohokera kuko biragendana nyababyegendana n'umwana turi kuvuga ku muntu uri kubyara mu buryo buri normal rero iyo ugeze kuri santimetero 10 ugeze mu kiciro cya gatatu cyo kubyara noneho ni ikiciro gitangira umuntu ageze kuri santimetero 10 nyababyeyi ye ifungutse kugera kuri santimetero 10 ubwo nize umuzenguruko hanyuma kugera umwana asohotse iyo rero ugeze kuri zo santimetero ubundi ugira pressure ayita pressure yibise ibise bihita biba byinshi noneho ntabwo bijya munsi ya 2 hanyuma kandi bikamara igihe gitoya ubundi byari biri kumara byibuze hagati ya igise n'ikindi hari harimo iminota 2 ariko none uhita hazamo amasegonda iyo bibaye byinshi wumva ugize ya pressure wumva ushaka kwituma iyo rero bigeze aho ubundi ugomba kubyara cyo gihe n'ubundi kuko uri kwa muganga muganga bari kubireba ahita agufasha kubyara agugeza ahantu uri bubyarire kuko ahantu byarira hagari huburi bumaza ayo masaha yose akugeza aho uri bubyarire ikindi akahita nyina atangira kugufasha kubyara ibyo umuganga gukorera byo sindi bubigarukeho ariko none ikizakubwira ko ugeze aho hantu nuko uzagira iyo pressure kumushaka kwituma hanyuma iyo uhageze icyo ugomba gukora nukuhumeka ngira ngo ndi kubabwira uko umuntu yitegura umwana umuntu uri kwitegura umwana exercise agomba gukora nababwiye ko harimo na exercise yo guhumeka winjiza umwuka mwinshi ukawufunga ukongera ukawusohora aho rero iyo uhageze ugomba noneho gukoresha za exercise twavuze haruguru urahumeka kandi ukishyiramo imbaraga iyo uhumetse neza ugahumeka neza ukagaburira ubwonko bwawe oxygen ihagije ibintu bigenda neza kandi birakorohera hanyuma ikindi ugomba gukora ni ugupusa usunika umwana iyo urimo usunika umwana kubera ko ufite n'ibise biba bikoroheye ariko ugomba gushyiramo imbaraga zawe rero za mbaraga nababwiye haruguru aho ngaho niba ugomba kuzikoresha hanyuma ubundi uburyo busanzwe umubyaza cyangwa umuforomo uri kukubyaza arakugayidinga akajya kubwira ibyo ugomba gukora niyo mpamvu nta muntu wemerewe kubyarira mu rugo kuko iyo ubyariye mu rugo ntabwo umenya ibyo uri gukora ugomba kubyazwa n'umuntu wabyize ubifitiye ubumenyi burusumbyeho kandi niyo nawe waba ubifitiye ubumenyi nta muntu wivura nta muntu wibyaza ugomba kubyazwa n'umuntu wagenewe kubyaza nyine hanyuma rero arakuyobora kugeza ubyaye mbaza uti iyo maze kubyara bigenda bite iyo maze kubyara umwana asohotse tuzabigarukaho iby'umwana kuko nayo ni ikindi kiganiro umwana asohotse ikintu cya mbere ugomba gukora uretse ko muganga barimo kuyobora nyine ariko ikintu ugomba gukora ni ukuryamisha kwiryamisha umwana kuba wananiwe bihagije ariko ugomba gufata umwana nicyo gihe cya mbere kibaho kinezeza umubyeyi wabyaye gufata umwana ukamufilinga ukamuhobera umwana kuryamyeho mu gituza hanyuma ukaza kumuha ibere ibi byo tuzabigarukaho mu kiganiro gitaha ibyo umubyeyi akora nyuma yo kubyara hanyuma rero ndumva ibise ndabisobanuye ariko ushobora kuba utanyuzwe cyangwa ufite ikibazo ari ikintu udasobanukiwe wambaza nta kibazo ushobora kumbaza muri comment ushobora kumbaza ukoresheje nimero yanjye ya WhatsApp 0788 78 95 44 ariko iyi ni nimero ya WhatsApp ntabwo ari nimero yo guhamagara ahantu hose wanyura wambaza kuri Instagram nitwa Nyampinga Makire kuri Twitter nitwa Nyampinga Makire rero ufite igitekerezo ufite ikibazo ufite icyifuzo wanyura kuri izo muri izo nzira zose ukatubaza kandi ukaduha n'inyunganizi yawe ushobora no kuba ufite n'ubundi bumenyi buruseho ushaka kutwungura ibitekerezo ndabashimiye rero nshimiye cyane ko mwakurikiye iki kiganiro mu gisharinge kugira ngo n'abandi bantu
bakibone bagire nabo ubumenyi kuri ibi bintu tuzasubira ubutaha mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.